Teacher, amuze. Nibiki muto? Urashaka kumbaza iki? Uruka cyagiye twitegura kuririmba ku munsi w'isabukuru y'ikigo cyacu. Ndabyibuka cyane. Mugiye gutegura ibindi birori se? Oya sibyo. Eh. Ntiwibuka ko papa yari yanyangiye kurimbana n'abandi? Yego ndabyibuka. Cyagiye sa kubuza kuririmbana n'abandi kubera ko yagufatanye telefone ya Nike. Ee. Sinange sa ahubwo wamukwingingiye ntiyari yakwangiye. Aha yego. Nyine nanye niyo mpamvu nje gusanga umbwiye uburyo wamubwiye kugira ngo yemere kundimbana n'abandi muri groupe SAC. None ubu ndashaka kubimwisabirangiye ubwanjye. Wagize igitekerezo cyiza rwose. Murakoze. Ariko nk'uko ubyivugiye ko nubundi ari ushaka kumwisabira kujya muri groupe, ni naho ugomba gushaka uburyo bwawe mwibwiriramo. Nikiza ko mubwiye nk'uko wari wamubwiye ari bwo yakwemera. Oya muto, ibyo ntibishoboka. Ngaho ibaze nawe uramutse ubaye papa wawe. Umuntu akaza ukwinginga akoresheje amagambo wigeze kumva. Ubwo urumva wabyemera? Ntureba, niyo mpamvu rari ugomba gushaka amagambo umubwira. Kandi kindi ni uzi papa wawe kundusha. Ugomba kwishyira mu mwanya we, hanyuma ugashaka uburyo rwose ugomba kumwemeza kugaruka muri groupe sakwe n'abandi. Kazu, uzi ko nindi kwibaza impamvu mu muhanda hari abantu benshi uyu munsi, kubera n'umunsi w'isoko. Ariko gigi nawe uribagirwa koko. Ni gute utibuka ko hari isoko? Nuko niyo rihari ubona abakiriya benshi bo gutwaza ibyo bahashye. Aiwe, kazungu we, dore yashitanije hano. Ngo iki? Iyi shitani gigi. Ngira hageze. Ngira kazungu na gigi. Wiriwe Lilia. Wiriwe neza kazungu. Ese ta? Ni iki? Uje gukora iki hano ra? Cyangwa waruje kureba ko ntarapfa? Umva muko? Ntabwo naje kureba niba uri muzima kuko ntabwo bindeba. Urayumva neza? Kandi umenye ko ibyo nje kukubwira hari we bifite akamaro. Ta. Wabaye iki noneho? Nubwa mbere nakumva ushishikajwe n'ibifitiye abandi akamaro. Ubundi urikunda gusa ibyo abandi ukabikuba. Ngufitiye amverope. Nirimo iki sera? Ariko wagiye uguma hamwe ukabanza ukumva icyo umuntu akubwira. Nyine nyikuzaniye kuko ngiye kuva muri kabuto. Ayo niyo makuru meza numvise nyuma y'igihe kinini ndi muri Stirago. Imana ishimwe ndagukize burundu. Umva se nyine. Numva iki? Nemereye mama wawe ko nzaguha nimero ya telefone. Nicyo cyanditse rero kuri urupapuro nakuzaniye. Akira. Ta. Mbabarira. Ntabwo wigeze wuzuza inshingano mama yari yaraguhaye zo kundera no kunyitaho. Wize rero kunshukisha utu dupapuro. Reka nakire umukiriya hariya ndaje. Ubugiye ntacyo kazuba. Reka mbanze nsomere umukobwa hano. Ngo nsomere. Banza uvuge impamvu tuzuje inshingano wari waremereye mama gukora. Umva ye. Numva iki? Hari uko ntakugize ntishwe n'akamenyero ko kwifuza ibitari ibyawe muko. Umugabanye ntiwari umutwaye. Ntari umutwayera. Hasone. Ngo ngo iki? Njyewe ntwari uriya mushenzi ngo niwiri. Umushenzi ni waribeshye cyane rwose. Waribeshye pe. Ihangane urekeraho. Gutongana na tante wawe ntabwo ari byiza. Nagenda. Ndabizi ko izi nimero za mama wawe uzishaka. Ntuzishaka? Yewe. Anuweta we. Karama. Uzi ko ntajyaga menya ko ino kabuto abantu bagurisha imyenda y'abageni. Nibyo. Ngirango urabyiboneye rero ko inaha nta kihabuze. Mbega imyenda myiza. Iyi kanzu y'umugeni wamfashije guhitamo yo rero. Iraziruta zose. Natangiye gutekereza ukuntu nzaba meze nyambaye. Anuwe. Karama. Nta gushidikanya uzaba uri umugeni mwiza rwose. Uzaba ukeye cyane. Murakoze cyane Rivera. Ubu noneho reka dushake iyawe uzambara nka Marene. Ehe, reka da. Nge sinabona amafaranga yo kugura imwe muri aya makanzu meza atya. Njyewe nzakenyera da. Humura Rivera, iby'ikanzu ntubigireho ikibazo. Ndayishyura nukuri. Ndumva nareba muri izi z'ubururu cyangwa icyatsi. Buriya rero, byaba byiza dufashe ibara rijyanye n'ibitambaro bizakoreshwa mu mitako. Nibyo. Ni ukuvuga iroza n'umweru. Ubwo sugira ngo nari kubitekereza. Ubwo ni nk'iyi mfashe. Reka nyimanure njye kuyigera. Iyo kanzu iramutse igukwiriye. Yakubera cyane pe. Urakoze cyane Anuwari. Oya nta kibazo. Sinabona uko ngushimira pe. Ni ubwa mbere naba nambaye ikanzu nziza gutya. Gusa nyine sinzi ko Karisa itazemera ko nyambara. Iki? Ubwo se yayanga ashingiye kuki? Si. Karame. Nyuma y'urugendo rurerure surumva umeze gute? Shafra, tumvana niwe. Gusa urugendo rwacu rwari rwiza rwose. Narishimye rwose kuba twaramaranye igihe kirekire pe. Byari agahebuzo. Ni byiza. Nanjye narishimye kubera ubumenyi nungukiye mu mahugurwa. Oh, wow. Hari n'abakobwa bazi gutambuka neza mu makanzu meza pe. Humura ntibirangiriye aha. Hazaba andi mahirwe menshi yo kwitabira amahugurwa nka ririya.
kandi yose uzayitabira. Oh, nibyo. Cyane pe. Shobora koze cyane. Bizaba ari byiza. Hanyuma rero, ugomba kumenya neza ibyo uza kubwira mu rugo niba kubaza uko amahugurwa rwagenze. Nyine ndaza kubwira ko byari byiza. Uramenye uramenye, ugomba gushyira mu mutwe kuza kubabwira ibyanye n'amahugurwa gusa. Ibyo twakoze twenyine nibanga. Ntawe ugomba kubimenya. Urumva? None se ubwo koko fra, ababyeyi banjye nibaramuka babimenya. Umfara, ubwo se urumva bazabimenya gute? Kereka nubibabwira. Ndumva mfite ubwoba. Ubu se sinanabwira inshuti yanjye magara? Si. Karame. Urumva ushaka ko nzakomeza kugufasha kugira ku nzozi zawe zo kuba umunyamideli ukomeye? Yego ndabishaka. Nuko rero, niba ubishaka ugomba kugira ibanga ku byabaye hagati yacu. Nta n'umwe ugomba kubimenya. None se kubera icyo umva nta n'umwe nabibwira. Mwana manzi, narebye filime nziza shaho muri weekend. Yee! Zukuni njye narindi gupfa ubusa mu rugo. Ngaho nyumvira. Nta kintu na kimwe nakoze muri weekend kabisa. Uzi kuri fake mwana? Buraho gusa tu. Pazo. Niki urutwe? Pazo. Ndagushaka byihutirwa mana. Ntundeba se uranshakira iki? Wapi wizana brage mana? Cyako tuvugana turi babiri gusa. Ndabona ntazi ibyo murimo reka mbacike nigire class. Turongera muri class wa. Kaga. Yo, ngambira amabanga wanze kumbira manzi yumva. Umva pazo. Ndagira ngo nsobanure ibyo wakoreye Anita. Ha, naho uratangiye. Umva manyi. Guhera uyu munsi, nta nubwo nzongera na rimwe kwigisha gitari kandi ubimenye. Uri serious? Sha. Gusa urumva mfite umwanya wo kugukinisha manyi. None se ubona iki cyahatari nakoze ku buryo byatumuhagarika kunyigisha gitari kaga. Nta nubwo ngiye rwose ndi kumva impamvu hano bose bari gukomeza kundenganya urumva banyukanye muri sakuru nawe urugahagarika amasomo ya gitari ubwo sibyo nibiki umva mani ugomba kumva neza uburemere bw'ibyo wakoreye Anita urumva ngiye numvaga nta kibazo rwose kaga urumva umva mbese uziko kubera ibyo wakoze waneye kwisobanura kandi bana kandi ntaragufashije kubikora umva kaga ibyo nakoze nawe bihuriye na sako yanyu urumva sinumva impamvu muri kubigira ibintu birebire nta nisonere gufite ubwo siyobeka nika ruwo muri groupe yacu kandi menye iki cyaba cyose kuri umurumva twese kitugiraho ingaruka kaga ikisi uzi nibindi aho kugira ngo usabe komeze duteshe umutwe urumva tuyivemo bana tuyivemo nde nande se ubwo nanjye ubwo urumva nareka sakwe nka gukurikira hejuru y'amafuti yawe yee uzabanze uyivemo wenyine urumva nisemo kugumana n'abandi bana wo kuvanamo nawe ariko habimbwa ha muhungu umva, sinshobora kumva ukuntu ushobora kurutisha abandi kandi arenge inshuti yawe. Urumva? Ukanga kumva ibyo nkubwira. Sha twabaye inshuti igihe kirekire pe. Ariko rwose, ibi ntabwo nabyihanganira pazo. Sha ntabwo nenzi ko byagira aha hose kabisa. Urumva? Nanabibwiye Kadete, urumva? Kandi ntuzigere unagaruka mu rugo kuko nta n'umwe uzakwemerera kwinjira. Mani kubera iki se? Sinshaka ko ibyo wakoreye Anita uzabikorera mushiki wanjye Kadete. Ntugakomeze ibintu ariko mwana. Sha ngambira haramutse hagize ukorera mushiki wawe isimbi nk'ibyo wakoreye Anita uko wamera. Ngiye rwose ndumva ntazi icyo gukora pe. Abantu bose baranyanga kandi bampora ubusa. Urumva nta n'umuntu umwe ukinshaka. Itondo utangize iyo mbaraje gaju kandi nzongera nkayikoresha. Eh mama, karame. Mbega ukuntu iyo kanzi kubereye. Hindukira turebe no mu mugongo. Ubwo ndiri kubikabya cyane Valentine. Oya. Uretse ko nanjye nayambaye nkumva ndahindutse. Valentine. Karame. Nge nakunze aya masarari we. Irambereye. Shanje uwanyeraga ku muko ku kuboko gafite amasara ameze gutya. Eh mama. Karame. Iyi kanzu ni nziza biteye ubwoba. Irambereye. Ifite akabara keza kandi n'igitambaro cyayo ni cyiza cyane. Mama. Kubereye bitavugwa. Oh, nanjye biranshimishije cyane kuba muyikunze. Mama wabaye mwiza cyane. Gaju, mama hora ni mwiza rero. Yego, ariko yambaye ikanzu ticanwa ahita yamuguriye none yabaye mwiza kurushaho. Mama. Karame karame. Nuko uzaba wabemeje. Uzaba uberewe cyane. Ahubwo ndabona uzaba warushije n'umugeni. Nibera. Nibera. Kunumvise umwahiterewe n'abakobwa muri mubiki. Eh. Ni karibi wawe Karisi. None hakazi ko mukarangije kare. Ubuse na saa 10 zari zagera. Ye. Icyo ni iki cyombaye Rivera? Eh. Iyi kanzu mama yambaye ni cyashya. Papa si nziza se. Caca kaho ngaho. Ni kuri Rivera. Karame. Uribwira ko nzakore ku kambara iyo kanzu. Kubera iki? Cyangwa hari umugabo ushaka gukurura? Ego nyagasani, papa. Ubwo koko ni ukubitekereza? Caca kaho Valentine. Ni nyoko nabazaga si wowe. Urumva? Yego. Niko ribera.
Ubundi yo kanzu wayikuye. Ntiwibuka se ko nzaba mushyimugira wa mwarimana wa Rita? Ikanzu niyo wayinguriye ngo nzayambare mu bukwe bwe. None se niba narakwemere kumubera umushyingira biguha uburenganzira bwo kwambara bene izo kanzu. Ha, ariko ikanzu nta kibazo ifite papa. Ambesa. Kandi ni nk'izi nyina wa Marene bambara mu bukwe. Ribera. Karame. Keretse niba ushaka kunsebya. Naho ubundi ntushobora kuzambara iyo kanzu. Ano wareta azagushakira indi kanzu niba ashaka kumubera umushyingira. Ariko se Karisi, rwose. Rwose rwose iki? Urashaka kunsuzugura ingishima Karibera? Kabuto! Reka kakanya rero tuganire kuri match dufitanye na Rutoki. Jo Frank avuga nibyo koko, tugomba gutegura iyi match kuko Rutoki ni ikipe ikomeye kandi baherutse kuzana amabakinnyi bakomeye. Naho tugomba kubitondera tukazatsinda iyi match. Iyo si ikibazo rwose. Tuzatsinda kuko murafite, eh? Hako mureka nzabanyeza mu nyine sha. Eh, kugira ngo tuzaje umupira umwe binjize. Ese paso, ninde wakubeshye kuzakina iyi machi? Ngose ngomba kubisabira uruhushya. Ngose wirengagije ibyo wakoreye Yannick Safa. Ibya Yannick nise bihuriye no gukina mu ikipe yanjye. Ntabwo ushobora gukora ibintu nka biriya ngo nurangize uzukina uko ushaka mu ikipe ihagarariye Kabuto yose. Ngose urumva twaba dutanga uruhe ruge. Nubwo akabyari we. Ngose uyu mutwe kugeranya ibintu bidahura. Ibyo ariko ntawo bihuriye rwose. Nta mpamvu ifatika ko kubuza pazo gukina. Ntabwo rwose numva impamvu abantu bose ari kundenganya. Mva kandi ikibabaje ni uko atanumva ikosa aho riri. Ega nta kosa rihari. Ngenda no kosa icyo umusore wese yakorera muzari kumwe n'umukobwa bonyine. Ngo uri umusazi cyangwa Safa nawe ntugakabiriza ibintu rwose. Ubwo se kuba arashaka kwiprofitira umukobwa mwiza igitangaza kiriye. Hari umuntu utakitwara nkawe. Ibyo si ikibazo rwose. Umeze mute man? Eh ni fresh. Imyiteguro ya match iracamo? Biri gucamo moze. Eh. Ahubwo usanze ndi kubwira pazo ko atazakina iyi match. Aha. Kyesi numva rwose cyo safari yabaye. Mama gukina iyi match rwose urumva? Iki niki? Kena kuzana babihura n'ikipe yacu. Buri hese nyine. Ntabwo ushobora kuguma mu ikipe hagarariye Kabuto yose usi nibyo wakoreye Yannick pazo. Shore. Uziko biri ari ugusebya ikipe ndetse n'ikigo wigaho. Safa, ishuri n'ikigo ni ibintu bitandukanye kabisa urumva? Pazo. Nubwo hari ibintu wafatiwe n'ikigo, ntabwo bigomba kurangiriraho. Yes. Ariko ngewe ndumva muri kuburanira ubusa kabisa. Ntabwo ari ubusa Frank. Nkatwe nk'ikipe dutewe ikimwaro n'ibyo yakoze. Niyo mpamvu twumva Pazo yanakwirukanwa mu ikipe yacu. Nibyo. Aka ni akarengane rwose. Ngewe muri kunziza ubusa pe. Abakuru b'ikipe bafite uburenganzira bwo kwirukana umukinnyi witwaye nabi igihe babishakiye. Ngo iki? Urakoze kunzimanira icyaya Noire. Sinzi n'utuntu ushyiramo, kiba kiryoshye kubi. Urakoze gushima Ribera. Kandi wakoze no kunsura. Ugira ngo se narinzanywe no kugusura. Reka nari nkugaruriye ya kanzu. Ngo? Uravuga ya kanzu twaguze uzambara wambereye umushyingira se? Yego niyo. Hari ikibazo se wayisanganye Ribera? Cyangwa wabihinduye ntugishaka kumbera Marene? Oya da. Rwose ndashaka kukubera umushyingira kandi ndagushimira kuba ari jye wahisemo. None se ikibazo ni ikihe? Erega, Karisiti ntashaka kunyambara. Yeah. Yaje asanga nyigera ambwira ko atayishaka. Ngo iki? Simbyumva Ribera. Yayinenze iki se? Ibaze ko nayo ndi kumwe na Valentina na Gaju. Ariko ntiyatinye kumbaza ngo se hari umugabo ushaka kuzakurura. Yego kuko ibyo Karisiti yabivuze. Abana bumva. Dumiwe koko. Ntabwo byumvikana pe. Yewe, gihore ntacyo kumva kirimo. Nuko byakira gutyo ntakundi. Kandi sishaka gukora icyo Karisita adashaka atazarakara. Ibyo bintu urumva koko bibaho Ribera? Nge ntabwo narekeraho rwose. Icyo nshaka ni amahoro iwanjye. Oya, n'ubuge sinumva ukuntu Karisita yagutegeka icyo wambara n'icyo utakwambara. Ngomba kuvugana nawe nkagerageza kubimwumvisha. Havuta nkorera ishyano Noire. Ishyano? Niba ushakira amahoro rwose Karisiti mureke. Hanyuma se bizagende bite? Nzambara umukenyero nta kibazo. Nawe uzambera. Kandi umbabarire kuba twapfushije amafaranga ubusa tugura ikanzu ntazambara. Ok. Karisiti nzamwihorera kugira ngo ntagushyira mu bibazo. Sibyo? Ariko iyi kanzu uzayambara. Reka da. Ngo iki? Ese urumva ibyo bishoboka? Erega wibuke ko uzambera umushyingiro. Kandi nicyo twaguriye ikanzu. Noire, oya rwose. Umugabo wanjye ntabishaka nabikubwiye. Kandi sinshaka kumusuzugura hatazagira uvuga ko ndi umugore mubi. Ribera. Karame. Humura ni ukuri. Byari kuba bibi iyo Karisita aza kuba yasanze ikanzu ifite ikibazo cyangwa se itakwambitse neza ikamukoza isoni. Ariko niba ntacyo yayinenze, ndumva wayambara. Kazu. Yee. Twaranire icupa ubundi mbarara nkwishyura nitahire.
Karesi, ubwo ntiwirarira ra? Njewe nirari. Erega nta utazi ko muri iminsi nta kumeze. Ngo iki? Igendere ndakwishyurira rwose. Gakurukaye nango kuntu bitera ngo bitakureba. Aho bindeba, nuko nzi kutari bashe kwishyura nkurikije akazi ukora. Umva nkoma ni mpungenge gako. Akazi nkora amafaranga mbona nitanje byose ntacyo bikureba. Urabyumva neza? Wihangayika rero. Karesi. Urishyira igihumbi. Eh, ni igihumbi mbese. Si icupa rimwe gusa se? Karesi. Erega ntacyo byagutwara kwemera kukorera make. Cyane cyane ufite inshuti nkanjye zakurwana. Ntabo cote bwa. Kazu, amafaranga ya Karisiti ndaya kwishyura rwose. Ariko banza wanasaze si gusa. Ninde wakube ko nkeneye unyishyurira. Erega wibigira intambara Karisi. Ashigende. Reka ngufashe kwishyura nge ntacyo bitwaye rwose. Ngo iki? Nta nisoni. Ubu urareba ukabona ngewe Karisiti nkeneye imfashanyo zawe. Kazu, akireye amafaranga. Ndabizi hari ubwo umuntu yijijisha kandi mu mutima akeneye ubufasha. Ariko rero ukubwire gako. Nawe rekeraho gukomeza kwenereza Karisiti. Si byose. Gumana amafaranga yawe. Karisiti arihagije ntiyananirwa kwishyura ibyo yanyoye. Boss. Ariko shaka ko. Buri gihe njye kwibutsa ukuntu nagukosoye kugira ngo mpamahoro. Mvaga. Ubu nuri igikimura kukabari. Umva mbese. Fashigende. Erega nawe yobewe kuri umunyamahane. Ni wawe warababurabuje. Si na ngombwa rero ko wabeshyira mu bikorwa hano kwa Kazungu. Ngo gukisha. Oyereka njye mukubitave. Oyereka nkase. Habe nimusigiye. Oyereka nongere kuse. Habe mutarwana. Oyereka mashaka kurwana. Ariko abantu babaho bashaka kurwana ni nka zarabiretse. Kazu. Akira amafaranga yawe. Urakoze Karisi. Uwo ni wowe muto? Yego papa wiriwe. Yego. Ese muto. Kwishuri byagenze neza. Ibyagenze neza twakoze test y'imibare yoroshye bya hatari nasanze ibyo naraye nize byose ari byo bazanye nuko sha Felicitations rwose ahubwo papa ngize imana uyu munsi watashye kare washakaga se yego hari icyo nashaka kukubwira urashaka kumbwira iki se kandi ngaho mbwira ndakumva najya ngushimire ku nama zose dahema kongiye ibyiza byose nyifuriza ndetse nibyo nkorera ndagushimiye Ntumva sahubwo. Ubwo atangiye gukura rero ni usigaye yumvukana tekereza kubyo nkubwira. Ndabizi rwose rega ibyo ngiye byose nuko nkunda. Rega buryo umubyeyi ahora yifuriza ibyiza abana be muto. Yego papa, ni nkuko nanjye nshaka kuzaba umudogiteri nawe akaba ari ibyo nyifuriza. Ehe, ibyo ni byiza rwose uzabikomeze muto. Kubera ukuntu aya masomo akomeye rero, niyo mpamvu ngomba kujya nkora ibintu bimfasha kuruhuka mu mutwe. Ubwo nakumvise icyo ushaka muto. Ntabwo uzigera usubira muri aya mateshwa nyungo ni za groupe. Nyamara papa, kurimbana n'abandi hari byinshi bimfasha. Ubwo se birengagije amanota wowe ukiri muri zo groupe? Kandi njyango nawe urabizi ko bigutesha umwanya bigatuma utagira amanota meza? Papa, nawe urabizi ko ntigeze ngira amanota mabi rwose na rimwe. Ubu usubiye ko utigeze ubu wa mbere mu kizamini mwakoze mu gifunguro gihembwe. Ariko nubwo ntabaye wa mbere, ntabwo bivuze ko nagize amanota mabi papa. Uzi ko njye wagize amanota ya kabiri? Oya. Ugomba kuba uwa mbere ibihe byose nta kindi. None se papa, ubu ko Ngabire yabaye wa mbere ntari muri groupe sako. Ntukareba ndijya wireba. Wowe si uyobewe ko udashoboye kubangikanya ibindi bintu n'amasomo. Niyo mpamvu rero ugomba kwiga gusa nta kindi ubibangikanyije. None se papa, si ubwa mbere bandushije. Arakurushije nyine. Ni uko nshobora gukomeza nkajya mba uwa mbere kandi naririmbana n'abandi. Oya. Ubu se koko wowe ntubona ukuntu nsigaye nigirira icyizere muri byose? Byose bituruka kukorana n'abandi muri groupe sako. Ntibishoboka rega, ntushobora kuba dogiteri ngo unanaririmbe. Ntibishoboka. Ubu se papa, Dr. Muyambo Thomas ntumuzi? Si muganga kandi akaba n'umuhanzi twese dukunda. Uwo se ninde? Tom Close.